muzima uburyo busanzwe bw'abastari ariko muri papa Sava tumaranye imyaka ibiri. Imyaka ibiri umva kare imyaka myinshi cyane. Sinza ahantu wari uri, sinzi ibyo wari urimo gukora. Inkuru natwe twagiye kubibona mu gitondo tubona ko yafunzwe. Twirengagije ngo yakoze iki nk'umuntu mwari musanzwe muziranye wabyakiriye guta kukanye wemvisha mu gute kose koko nawe urambaza ibyo ureba nka padiri mu byukuri ejo rero nagiye kubona papa Sava nyine nyi papa Sava nyine boss mubona yaje mu rubanza ariko nari mfite inkuru ivuga ko yirukanye hese yirukana ndimbati kubera uburakari yari afite nyine nakubwiye ni inkuru nakubwiye ko inkuru mbarira nituba umwana umuntu nje nkunda kuvuga ku muntu umuntu ni mugari ibyo byose ni byawe ndi bafitira nzi neza yuko hari byinshi umuvandimwe wacu yakoze yanejeje abantu yarabashimishije ariko ikosa ritoya umwana w'umuntu akubonyeho rihita ryangiza ibindi byose kandi noneho ni ikosa yanageramo imbere yarandakariye akabona siko nabivuze ukangereka w'icyaha ntakoze rero ibyo bintu ngiye mbona atari byiza cyane byambayeho rwose bigaye itangazamakuru ryigaye rigiye rivuga ibyo ryabonye narakaye nibakatuvugira ibyo tutababwiye utangiye tubasuza twizere ko mumeze neza cyane mu gihe muri cyose bya bitandukanye majyepfo amajyaruguru sozo ngira zuba nizere ko mumeze neza cyane JB Rwanda mo connect muza makuru ya mumeze ute ewa nameze fresh mani shimwe imbere yanyu rero muramubona so ndanda kuvuga umbuga ni super manager navuze ngo umuntu utamuzi bamujyane mageragere ubu hari umuntu utakuzi koko arabatanze arabatakuzi okay niwe tujye kuganira ubundi ufite EK ya NGita tujye kuganira na Esteri hari hashize igihe tutaganira ndibuka aduheruka kuganira igihe wansanze ku kazi yarashize nk'amezi nk'ane gutyo cyangwa atanu beshye ni menshi ni menshi agiye kuba umunani umwaka ugiye kurangira yego so uyu munsi rero twagize ishaba tujye guhora tugana byinshi nibyo bitandukanye hari ibimaze iminsi bivugwa hari kuri kariyeri yawe yo gukina filime hari byinshi cyane igiye bitandukanye turi bugende tugana no mu buzima bwawe busanzwe kuko wigeze kumbwira ati nushaka kunkuganiriza uzambwire tugaruke tuganire rwose imana ishimwe twagarutse tongeye kuganira amakuru yawe umeze ute rero meze neza ndashima igicumbi imbeho kuri twebwe ntago ari imbeho mwamubona ari nk'iki tuba tubona ari akayaga keza cyane ariko umuntu uvuye i Kigali yahageze ahita atitira ese tuvuge iyo amaze yaterwa n'uburwayi afite ubundi umwana waho umubona yikohoye mu gitondo ukabura yakuyemo oya sinzi ariko niki gituma ariko abantu bahara ntabwo bajya bakunda kurwara ntabwo barwara n'ubundi mu buzima busanzwe hano hakonja ntihatera indwara uzarebe na malaria ntabwo uyishakira ahantu hakonja yego ahubwo ahantu hashyuha ntushobora gusanga malaria ibyo ndabyemeye pe kuko gicumbi namusanze nigeze kujyayo ngaruka narwaye so amakuru y'iminsi rero umerewe ute muri filime bihagaze bite kano kanya bihagaze neza cyane ntabwo mbona se ndakubona ntujye umbona ukuntu mba meze natwika uratwika nabonye none ejo bundi urimo gusengera rurinda ushobora gusenga nyine abafana banjye bumva nubwo bandeba bakankurikirana urajya ugira uti nujya muri Seburikoko vuga uti nabonye usengera rurinda muri Seburikoko ariko ntuvanga amasaka n'amasakramenti NDIMBATI nuwo muri papa Sava Esteri nuwo muri Seburikoko ubwo rero urajya umbaza umwanya waho nkorera kugira ngo abafana bacu tutabacanga okay reka tugaruke mu nyine muri papa Sava okay reka dore muri papa Sava NDIMBATI bihagaze gute muri no mezi papa Sava hari uburyo murimo kurekura ama episode menshi cyane ariko ari iminsi twazibuzamo muri no mezi arije twazibuze nyine bimeze bite tumeze neza nyine akazi ni kazi akazi karagenda mu kazi kose turi guhereza abantu bacu badukurikirana ibintu byiza kandi bibanogeye niyo mpamvu rero tutagomba kubicisha amatsiko cyangwa se ngo tubatererane tubakubita za episode nyinshi okay harya muri kuva cyagiye wakinnye kagukora ku mutima ni iyihe
kwari zosera nyine ngewe mfite mu butumwa nabo yari kuri umuraperi tu ebya danje warabibonye warabibonye ariko nawe nyiri umuraperi akakaze karakantu karandimwe asora cyakibuka ndakibuka okay ngo tugende ba oya umparere mu wamamage mu kiganiro uwanumiye nk'umutumirwa uri bukuririmbira yego ntago ubwo rero ntago naje mu kirori naje mu kiganiro ase karakantu tuvuge ko kurapa ntago byakugoye kugera ngo ugatekerezeho karakantu ko warapye wagatekereje iki gihe kingana ariko se ntuzi ko ndumukinyi w'umuhanga yego biriya rero ni bisanzwe kuri ngewe ni nk'amatwi n'amabinga biragendana ubwo ni ukuvuga ngo kurapa ni ibintu byanjye urambwiye ngo gusinda se mu byananira nyiragitariro ntago byakonanira niyo mpamvu rero no kurapa ndumukinyi w'umuhanga reka ngiye karakantu karano murakabona harakona kubise kalapu mwana yaramamaga ati wowe mama ngiye kuzakureka tu ati ndabona ati sigaye urapa ati uri atara ati se buraba bitekereje ute ntuko wabibonye yego yego okay yego rasi arabaraperi ukunda ukurikirana hano mu Rwanda kumvura avuga tunguyu wewe nyine nababwiye ko nyakwigendera uranamukundaga cyane ni nayo mpamvu kumbwira ngo ndape naravuze ngo uko biri kose ngiye kubishobora Jepuri naramukundaga yari umuraperi wa danje nemeraga usanga ku mumama nkawe w'umucecuru kugira ngo akunda abaraperi usanga avuga nkunda Clarisse Karasira undi nkunda Medi de Beni kumva rero yagiraga amagambo y'ubwenge kandi meza kuri naramukundaga mu ngeri zose ngewe umuraperi namuroye nkuko njya nkunda uriya muhanzi bita umuhanga cyane n'umusaza ajya yemera witwa gute ubwo nindera diplomate ndamukunda nawe ubu diplomate uramukunda njya danje ese ubwo ujya wicara indirimbo zabo ukazumva njya danje okay no ka njya danje ubu wateguye so je poli akabarutse nago twagahuye nago twari twagahuye ariko nyine ubwo ni ku Imana yabishatse ariko numva ngira amatsiko ikintu ariko hari ikintu mujya mudukorera nkamwe itangazamakuru muraza mugashaka inyungu zanyu mukaduhamagara tukububahiriza natwe abafana bacu ngo tubahereze urukundo tubereke ko tubakunda na ko badukunda ko buriya hari akantu kamwe njye nshaka kuri njye kuvuga ati Esther cyangwa gitariro ngiye kumukorera umuti nzamuhuze n'umu star w'umuririmbyi akora ninde mu star ukunda cyane twebwe tuguhuze nawe ndewe mu kugitsina gore yego kugitsina gore nkunda Knowless butera yes noneho kugitsina gabo yego nkunda Bruce Melody yo bitahe wacu nta nubwo bigoye cyane ntabwo bigoye ikindi kiganiro tuzakora Imana ibidushoboze hagati umwe muri abo ngabo tuzaba tugiye kuguhuza nabo kugira ngo ubu nyine munaganire kuza kumva nk'ibiganiro gutya kuko bumva ari ibintu bidasanzwe kandi bya danje byakora okay reka tuhita tuzamuka muri ubu buryo numvise yuko babahaye amabwiriza yo kutagira ikintu umuvuga ariko urihangana ugira icyo uvuga hari umuntu wabimbwiye numbaza ibitandemereza n'ibitarancumuza ntago turi kubaza ncumuze yego so uri ni umuntu harya ndimbati mumaranye igihe kingana gite mukinana muri Papa Sava ndavuga ukimara we kwinjiramo yego mu buryo busanzwe bw'abastari ariko muri Papa Sava tumaranye imyaka ibiri umva kare imyaka myinshi cyane sinzi ahantu wari uri sinzi ibyo wari urimo gukora inkuru natwe twagiye kubibona mu gitondo tubona ko yafunzwe twirengagije ngo yakoze iki nk'umuntu mwari musanzwe muziranye wabyakiriye guta kukanye wemvisha mu gute kase koko nawe urambaza ibyo ureba nka padiri mu by'ukuri mugenzi wawe agize ikibazo wabyumva ute numvishije hari inkuru yica mugongo kuri njyewe imbabaje nk'umuvandimwe wanjye nk'umuntu twakoranye nk'umuntu twasangiye nk'umuntu twagendanye bibabaje cyane byarambabaje nti wayumvishe he wayibonye he
Nari sanze kwitangaza makuru. Yego. Ubona ko bana nyine ko ari ibintu bikaze ndavuga ise cyangwa ni kwa kundi namwe mu muture namwe mutuvangira mukatubeshya naravuze nti buriya ni itangaza makuru riba rishaka ziyuze kuri bo ntago ariko bimeze ariko urumva nko mu bavandimwe bacu muri bagenzi bacu numva nabo ni ibintu byabaye grave cyane ejo ntago wabashije kwagira abandi bari bahari nabonye papa Sava mbona fofo mbona harya umugabo ukina atwara moto yitwa nde muremure tumwitagaso hari na Samusure hari na fu na nuwera hari na eh aha wundi nsaba imana niwe utwa umuremure nyine utwara na mama Sava wowe kutageze nyine byari bimeze gute nyine urumva abantu bose ntago babonera kera rimwe hejuru yuko aruzi ko nari ndi igicumbi ariko nyine barahatubereye nka bagenzi bacu barahatubereye barahabukubereye nka bagenzi banyu mukinana so ejo urubanza ruraje rura arisobanuye wabyakiriye gute ibyisobanuro bye fashovoro yabibonye ubundi wabibonye ntago ndabibona okay reka mbikubwire nta kibazo nari impare ko ngutere ku mayange ndimbati yagize ati nge ubwange ura mukobwa namuguze nk'indaya nkuko abagabo benshi bajya kugura indaya ku muhanda nge nagiye ku muhanda mbona nyine ni mwiza ndagura nyuma umukobwa aze gutwita ambwira ko iranda twazivanamo ndimbati yerekanye na message avuga ati dore ngeze message nyine cyansaba ko indaya nyikuramo ariko y'impanga ndamwati wapi nkeneye abana nge ndabashaka ndagenda nkucira ku mayange ku byavuze ibikomeye agiye avugamo ikindi yavuze ko yagambanewe n'abanyamakuru hajemo nuko yatswe ruswa harya byita ruswa buriya ariko niyo kugira ngo ikiganiro cye kiganiro cyari cyafashwe wakibonye cyaragiye hanze cy'itangazamakuru cyagiye mu itangazamakuru kibashe gusibwa ntikijye kuri YouTube urebye nuko yaburanye no kuba amazina y'uwo mukobwa atari afite amazina ngo nk'igihumbi n'amatariki y'amavuko ni atatu kandi n'umwana yanditse ku mugabo abana banditse ku mugabo utari ndimbati n'uko urubanza rwagenze yego aho ibintu rero ku ruhande rwawe byumvisha gute nge nacyo nabyongeraho nta nicyo nabigabanyaho kubera ko banyirabyo bari bahibereye nuko babirangije nuko babivuze dutegereje ubutabera uri uri umugore nawe nyine bivuga ko ayo marangamutima yumva wumva kubyara icyari ndashaka kukubaza ngo umwana w'umukobwa mu Rwanda ahagaze gute ku myitwarire we mu maso yawe ko bigera ku byo bigera naho bamwe afata umwanzuro akabati ngiye ngiye kwicuruza umwana w'umukobwa ku rugero rwabo yego gereranya nk'uko mwebwe mwakuze mu gihe cyanyu ugiriranye n'icyubu ngubu nyine njyewe mu by'ukuri ntango mitagira bubu kera kose baratubwiraga ngo abubu we ngo abubu ariko kumva kera habagaho gutwita udafite umugabo bakagenda bakakuroha yego ibuna akakongera akaboneka undi ubwo rero kuvuga ngo wenda ngo mu mwanya ngo wabihereza ute gose mana abari ibintu by'indenga kamere ku mubyeyi cyangwa ku mwana w'umuntu iyabona nk'umwana runaka abikora ariko nabo baragira bati n'ubuzima yego n'imibereho hari ubikorera ingeso hari n'ubikorera kubura uko agira ariko muri ibyo byose ntacyo nashyigikiramo yego gusa kuri njye nk'umubyeyi nasaba isengesho ryo kuvuga ngo mana orohereza abana bacu orohereza abakobwa cyangwa urubyiruko ujye ugira uko urugenza hahandi ababoneka bicuruza baba bake ndetse no mu gihugu cyacu byanacika burundu ni isengesho njyewe kuri njye nabasabira ko nta burenganzira nta n'imbaraga nta n'ingufu nagira ngo ibyo bikurweho ariko kuri njyewe isengesho narisaba imana girira neza urubyiruko rwacu iyo wumvishe noneho umwana usanga ababyeyi bafata aracyari umwana nk'uko n'amategeko abihamya iyo umuntu ari munsi y'imyaka 18 bakira umwana muto cyane abari wa muntu ngo ushuka aha uramushuka kumva kwa muga ati wijya ku ishuri ngo ndebe mu rugo ushukika ukumva noneho tureke wenda umukobwa ryo ubona ngo ndaya ifite imyaka 40 nuko bata ndarashaje
none yumvishe nk'umwana mutungana kuriya kumva bibayeho ko bigiye hanze yarareze ariko mu rukiko ukajya kumva aravuze ati nubwo namuguze ariko nari naguze inda iri ku muhanda bitewe rero njyewe ko nkurumbariranira tuba yego ubimbwiye uko ariko simbyemera uko iyo mpibera bwo nari gukuramo ibyanjye none sinahabaye yego ndumva rero kuri ibyo byo kuvuga ngo yaguze cyangwa yagize ate tutabitindaho nk'umuntu umfashije nk'umuntu wawe sinari impari oya ndavuga ntanago mvuze nagumuze kuri uwo mukobwa ndavuga no mu buzima busanzwe kumva ariko zikumva ngo umuntu baby ni kumva umuntu w'umwana ufite imyaka 10 ngahe ngo ni ndaya niki nibyo ndirimo kukubazaho si ibintu bikomeye cyane se dutangiye kugera kure mu kuntu nyine urabyumva ni ibintu biba bikomeye ariko muri uko gukomera nyine umuntu wese akora ikintu bitewe nuko na n'umwanya arimo yego kandi abafana banje banyumve neza ntabwo njyashyigikira ngo shyigikire ngo umwana w'umukobwa yaba indaya ngo nuko yahuye n'ubuzima bubi yanakwemera akagenda agahingira umuvandimwe akakora n'ikiyede muri iki gihe abana b'abakobwa bari kwihangira imirimo bagakora bakabaho ntabwo ibyo namushyigikira gusa ubuze ukageragwa neza ariko ntago ari turufu barisha ngo umuntu yabuze uko agenza ngo yabuze imibereho ngo agiye kwicuruza ntago ari bwo buzima burenze kuko ni nk'ingeso yego ni ingeso bitabaye ingeso mu kazi kose natwe natwe turashoboye yego wagenda ukaba umuyede wagenda ugakora mu muhanda ugakora amasuku byose ukabaho rero burya ingeso ntivurwa na reka I'm going to go to the house. Ariko nari mfite inkuru ivuga ko yirukanye hisa yirukana ndimbati kubera uburakari yari afite nyine nakubwiye ni inkuru nakubwiye ko inkuru mbarira ni tuba umuntu njyewe nkunda kuvuga ku muntu umuntu ni mugari ibyo byose ni byawe ndi bafitira bakashyira hariya nkuko buriya hari akantu nshaka kubanegura ku itangazamakuru yego pe nta kibazo kuko namwe muratunegura yego cyangwa namwe mukadukorera ibintu bitari byiza mu by'ukuri hari ukuntu umushyira ikiganiro hariya yego ukagishyiraho ku nkuru utazi utanabwiwe gusa ukumva ibunaka birashyushye birashyushye nawe uko bishyuka bishyuhamo yego mu babivuze nta ukorana nawe yego ntabwo ari muri twebwe akoresha ngo nibura twarabyumvise yego umuntu kwihangira ngo yaramwirukanye yamwirukanye se yamwirukanye ate atarahari yego ntabwo ari umuntu waje ngo akore yego ngo akine muzi nyine aho yarari yamwirukanye ate kandi atarahari ni ibintu byose baba bahimbahimba ariko nanone bishobora kwica brand wowe nagutekereza ko kwica brand ugasanga mukanya gato turaza kukwinjira mu buryo bwa filime turi kuvuga muri filime ukinamo ugasanga byishe brand bavuga ati ntacyo byakwangiza kubafata mwese kubareba yego wowe nko kubitekereza mu mbone none se ni urugero ubu ngubu nkangiye nka nyiragitariro ko bankunda abafana pfuye akazi ntikakomeza byakwangiza abantu ngo napfuye oya ntabwo kazahagara none se bibaye ngombwa urabona ndabona nkagira ubumuga bwo kutabona ubwo akazi kahagarara abandi ntibakomeza oya none bahita banakariya content kwazawe ikintu utareba nuko rero niba ikibazo kibonetse ntabwo bivuze yuko akazi kahagarara yego so ku bafana bacu noneho cyangwa abafana b'abastari kuba umuntu like wamukundaga nta muntu udakosa ariko rya kosa rimwe ukabona ibintu bamwitubira gutunguye ntabwo ujya usoma comment nyine ndazisoma ariko ni ku umuntu ari njya nkunda kuvuga ngo umuntu ni mugari buriya ikintu umwana w'umuntu akora simvuze abanyarwanda kuko ntago ari twebwe bicucu cyane ngo tuvuge ngo abanyarwanda twese twisubize hasi ariko mu by'ukuri umuntu mbona ibi ntagaciro ari ibintu bibi kuruta ibyiza ushobora gufasha umuvandimwe wawe ukamufasha imyaka 5-6 ariko wabura icyo umufasha
umusumo ibya bindi byose bigasibwa n'ikibi wamukoreye yego n'ukuvuga ngo rero abantu icyo bareba ni ikibi cyane kurenza ibyiza nzi neza yuko hari byinshi umuvandimwe wacu yakoze yanejeje abantu yarabashimishije ariko ikosa ritoya umwana w'umuntu akubonyeho rihita ryangiza ibindi byose kandi none ni kosa atarashinjwa kuko ibyari byo byose ari mu mategeko ntibaravuga ngo ibintu umwere kukise bumva ko bamuciraho iteka yego n'undi racyari umuvandimwe niyo abantu mukatira imyaka n'umuvandimwe umuvandimwe n'undi ntago wa mujugunya twinjiye nari nje kuvuga nti ku ruhande rwawe nahe makosa ubona cyangwa se n'imyayahe masomo reka mere ku masomo ndeke kuvuga ibibi cyane umugani twakomeje kuvuga ibibi cyane mbwene nayahe masomo umuntu akwiye kwigira muri kesi ya Ndimbati yaba ari ku ruhande rwawe yaba ari ku ruhande rwe no ku ruhande rw'urubyiruko rudukunda nyine ibyari byo byose isomo tugomba kwiga ni ukumenya umuntu tukamenya umuntu uwo ari we buriya niyo mpamvu nabaziye nanjye naje nje ibyari byo byose hari ukuntu mwebwe mutwubaha tukabubaka natwe tukiyubaka tukabaha ibyo mushaka cyangwa se mukadusaba ibyo mukunze ariko nyuma ubu mushobora kumpindukira hangankumirwa ejo nkabona atari njyewe Esther cyangwa Nyiragitariro gusa rero isomo umuntu njyewe byanyigishije ni ukumenya umuntu uwo ari we umuntu muvugane musangire ariko mu kuguhinduka ni nkuko imvura wari wabona imvura iyi gicu gikubiye hariye ujya kubona ukabona imvura ikwikubiseho nta gicu cyakubye njyewe isomo nakuye muri biriya byose ni ukwiga umuntu uwo ari we uko umaze kubana n'itangazamakuru kuva wamenyekana batangira gukina filime wabonye wahuye nyine n'abantu bakwereka ko ibi bintu byo kugambana ari byinshi ya kuko bikunda kuvugwa mu cyane cyane muri izi industries zo ubustari haba mu tuntu tw'ubugambanyi akabonera gukina neza umukinnyi mugenzi wawe oya to reka tujirishe ngo ari muri gahunda yo kuvuga ngo ni twebwe ba star gusa ahantu hose nta kinyura umwanzi hari umuntu wiwacu wise umuntu ngo nta kinyura umwanzi yaba no muri karitsiye yaba no mu bikorwa byawe yaba no mu iterambere yaba no he nta kinyura umwanzi n'ukuri irye ni irye nurano ryuzuye nirye kandi nanone inono rikarangizwa no kuvuga ngo uhongera umwanza amarinka uko wamugenza kose uko wamukorera byose umuntu washatse kutabaho byanga byakunda aragucanga ubwo mu byukuri ntabwo njye ibyo ngibyo mbizanamo cyane nubwo mbigira ariko nta kinyura umwanzi uko wakora kose umuntu wagushatse arakubona harimo n'ababyeyi benshi batanga ibitekerezo bati bari abana uyu munsi babuze Ndimbati baba babuze umuntu w'umufasha baba babuze umuntu barihira baba babuze umubyeyi wabo bazafata byazaba bimeze gute ndashaka kumenya reka rero mbabwire ndi umubyeyi mu ruhande rwiza ntanga impanuro cyangwa atanga ko ni mujyana muri kesi ya Ndimbati cyane ndabivamo ku ruhare rw'abana ntabwo bindora bibazi uko bazabaho cyangwa famiye ye cyangwa n'uwo mutwara ubyemera ngo babyite kera twarubahaga umugabo ngo yitwaga umutware w'urugo ni n'ubu ngubu niko nabivuze njye muri kesi ya Ndimbati cyane muyimvane reka tuyivemo twinjire muri filime njyewe njyaho ntandukanyiriza Esther na Enigita batandukaniye he abo bantu muri filime Esther ni umumama nyine na filime ziratandukanye Esther nuwo muri Seburikoko Esther yari umumama wubatswe mu izina ry'uburokore ari ufite witonda ariko akaba yarazengerejwe n'umugabo we Rurinda gusa nuko Esther nyine kwakunda umugabo akubera mubi na ugahinduka yagiye Rurinda mbera mubi nanjye ngenda mba mubi ngeraho numva mvuye no mu byizerwa ngera naho ngiye mu bapfumu ngera naho ngiye mu bagabo ibintu byose biramvanga Nyiragitariro rero n'umumama wenderanya iyo umutunze agatoki arakuzamukana paka
mbese ukijijwe n'amaguru rero nabonye nuza karagita za zo muri zo mu Esther muri Seburikoko ni za Nyiragitariro biratandukanye kuko muri Papa Sav Nyiragitariro ni umunyamahane muri Seburikoko Esther ni umumama utuje w'umukristo ntago bikugora ntago bingora rega ne nyine akazi se uzi wakubwira ngo ajya mu buyede cyangwa ugende ufata isuka ni wajya mu murenzi ukarenza ugatabira ibijumba ariko hari abo usanga batabikora neza nkuko byagakwiye wowe ahantu nyine byoroshye cyane ari ugutukana no kuba umuntu mwiza niyo hantu nicyo kikorohera cyane byose biranyorohera naba umuntu mwiza ntashaka nk'abo munyamahane byose birakunda byose birakunda yego okay filime nyarwanda kano kanya ubona ifatwa gute mu muri rusange mu muryango filime nyarwanda yego irimo itera imbere irimo itera imbere yego byaribyo byose uko nayisanze siko ikiri umuntu abona haraho iri kuva nayigera ntago ibintu kina ujya ugira ubwoba cyangwa wahura n'umuntu akakubwira yuko bishobora kugukurikirana kunkurikirana narenze aho ngeze narenze ihaniro narenze aho byankurikirana gusa hari ukuntu umuntu yizera wenda urugero hari nk'umukinnyi w'umwana w'umukobwa ukinina yambara ivara ati vara ritera umwaku noneho wagera n'ingorane zitari nyinshi wabona utinze no gushaka ati sinababwiye ko ari rya vara yambaye ryamuteye umwaku ariko nge ntago ariko mbibona nta kintu cyagukurikirana igihe ukoze ikintu gikunze ugishaka ukurikiranwa n'ikintu kibi ngewe mbona mu buzima ikintu ukoze ari cyiza ntabwo cyakugiraho ingaruka ikintu ukoze ari kibi tuvuge umenye amaraso aragukurikirana paka niyo mpamvu ikintu rukoze ari cyiza nubwo wagikora mu mwanya mubi bitewe nuko baguhaye iyorore ntabwo cyakugiraho ingaruka ni ibintu tuba dukina mu buzima busanzwe twabusubiramo tukaba babandi turibo yego abantu bakunda kukubwira yuko bakubonye gute bitewe nuko impunzo mbura zambara nyine nk'ubu ngo muri Seburikoko arambwa ngo Esther no ariko gusigaye nawe utoroshye ngo usigaye ugenda ngo ugaca nyuma rurinda Esther ngo buriya koko ngo uratinyuka urumva bakumva ko ari uko biri ariko noneho nko muri Papa Sava ngo Esther ngo ariko usigaye ukaze ngo ntuvugirwa ngo ariko se koko buriya mu buzima busanzwe ukunda agacupa koko mba niwe uri gusoma agapirimusi ngo uragakunda ngo Esther hari n'unyandikira nenda mu bantu bari hanze akambwira ati Esther umunsi naje mu Rwanda ndashaka ko tuzasangira nzakugura bazi ko nzinywa nkabura uko nicyura uragira ngo ukangurire yego ngira ngo mushyiramo ikindi kintu wenda riba ricupa aso ariko njya mbona rifunduka ripfundikiye birofi kubera si iki mubona ko bashyizemo ikindi kintu sindi umurokore ngo bampaye primus yego ntituri abakene muri Papa Sava yego kubera iki bajya ku mama byande asha urakoze mpamvu akunda Bruce Melo nawe amamaza brand kubera iki kubera iki gahunda ari primus aya ni uko mufana gusa kandi mufana yewe nanjye okay so utuye mu cyaro kandi ni ikintu n'ahantu zino no haba umunwa baravuga kurusha bikigara ko kigara usanga benshi bari bese ntabwo bajya bagusesereza kwa kundi ugaca nko ku gasantire ukumva noneho yarananiye ahubwo si ubwo banamwakira gute ahubwo barazireba barahiga amahubwo baba bavuga ngo nimunyureho nimwigire ku ruhande umusitaranyure baranyemera mu cyaro ntago muri iki gihe iterambere ryageze ahantu hose rega ntago bivuze ko babyumva barabibona bafite televiziyo barareba bafite amatelefone meza barabibona urumva bazi ko ari iterambere ryanjye rwose ahubwo babanyemera bati kuraje twebwe wazatujyanye natwe tukarya hiti cyangwa se tugatwika bakumva ni ibintu byoroshye ariko ntabirenge ni filime nyarwanda n'ubundi turimo tuganira social media urazikurikirana so wabonye gute rero nyuma yuko ugeze ku rwego ugezeho ukuntu noneho muri famiye ubwo ngeze mu muryango ukuntu mu muryango bakira wowe nyuma yuko umaze kwinjira muri kariyeri yo gukina filime nyine ukuntu banyakira baba ndi umuntu w'agaciro gakomeye cyangwa se ndi umuntu w'ikirenga
Haha ndi numuvandimwe ashobora kuza ati wantije amafaranga wayamwimatida amaje gukira nibibo kandi nende ntanayo ufite ati wabonye cyiza cy'abantu iyo bakize yibagiza nabo bari bazi baratwibagiye urabona se urayanye nyata yafite yirwa hariya asakorera ubuntu urumva nyine baba bumva kwa uruwe kirenga ya hari umukobwa witwa Aria kuruherutse kuba brand ambassador wa UN nawe n'umukinnyi wa filime bigaragaza ko filime nyarwanda ziri gutera imbere sinzi niba ujyufata n'umwanya ukare butundi du filime ujyufata umwanya cyane rwose ka social media urakurikira reba telefone afite mu Instagram ureba nyikwereke akabanza kwereka ayibona amafaranga Samsung Ni kangaye ah 50 Oya nageze None se koko social media urarebaho kuri Instagram ndabakurikirana nyine nayo mpamvu nabihase tangaza makuru haraho rituvangira ntacyo reka dufata umwanya turinenge ikintu zicyabaye kikakubabaza makuru bundi kuki nkiki ngiye witangaza makuru nenga n'ukuntu umuntu abaha inkuru ya mara kuyibaha mukayizi nimvuga gusohora barabivugana bivuga mukayishyira hanze mu buryo umuntu atabivuzemo gusa hari igiye mwirengera nk'ubu nkanga Esteri mwajya kugira ngo babone titre y'amagambo ngo Esteri ngo avuze ububi bwa Ndimbati ngo cyangwa avuze kuri bari yabana ukanshyiriraho ibintu wa undi wo gusoma akavuga ati gute nyiragitariro w'umusaze agiye kuvuga ibintu agasoma yihuta yanageramo imbere yarandakariye akabona siko nabivuze ukangerekaho icyaha ntakoze rero ibyo bintu ngiye mbona atari byiza cyane byambayeho ngiye natanze ikiganiro umvuga ukuntu muri karitsi iwacu mbere ntangira kuza mu ikinamico niho natangiriye abantu bavuga bati se buri ugira ngo nibyo agiyemo reka da ntago ari byo agiyemo arabeshya yakina n'abari abakinnyi ate buriya ko agiye gukora uburaya umuntu avuga ati Esteri rero tubonye ukuntu yakoraga uburaya mbere abantu bose basoma bati Esteri nanone ndongera ntanga ikiganiro mvuga ukuntu abantu buriye bakanyiba nuko umuntu ngiye kubona ikiganiro natanze aravuga ati Esteri muri libo bamufashe urumva ibyo bintu hari ati Esteri bamufashe muri libo abantu bati noneho mana Esteri yahuye n'ikihe kibazo yakoze iki ukabona kuri telefone buri kanya abantu baguhamagara bakubwira ati Esteri wakoze iki uri muri none ko witabyeze ntihabaye iki batubwiye kuri muri libo urumva ibyo bintu hari ukuntu muzajye mugorora icyo mushatse kuvuga n'ubundi umuntu ugukunda ntiyabura utagukurikirana niyo wakwandika ukandika ibigerera ati twahawe n'ikiganiro nawe mu mamesteri ntago babura utagukurikirana none ukajya kubona nanone ukabona mwafashe ifoto yanjye mwafashe n'iyundi muntu w'ikirura mu mukubiseho turateganya kavuye Esteri se n'iki kirura bahuriye noneho hariyo nabonye kukira kuyiye noneho avuga ngo niba ngo bamujyanye kuzimu bagize bate hari inkuru nabonye kuri social media y'umuntu w'umukobwa avuze ngo niba yaramaze imyaka inga yari itandatu ari kuzimu noneho bashyiraho igisamagwe kinini ndavuga se koko kandi si nibyo byose ndeka nkomeze nengeho gake hari ukuntu noneho ubutazi inkuru ntiwanayihagazeho wakurikiranye wenda iyo yatangaje wowe urayihangitse urayipirase uhise ushyiramo ibyawe uti ukabyivugira kubera ko ikiganiro yagikoranye nanjye nabivuzeho none undi nawe akahita yifata we ntanashyireho nge kuko niyambona ahita afata akabivuga mu magambo atesteri ibi nibi kandi abeshye rwose bigaye itangazamakuru ryigaye rigiye rivuga ibyo ryabonye narakaye nibakatuvugira ibyo tutababwiye nibajye bavuga inkuru y'umuntu uko yayibabwiye nibashaka kandi nanone irindi ikindi kintu mbanenge yego hari ikintu njya mbona umuntu akaza azanye ibikabyo azanye amanyanga ayakubisaha y'ibintu bitabayeho abishyize nkabira byo gutera ivi rwose banyumve neza ndabyanga
umuntu araje agakora cyakiganiro cyo guhora avangwa zajya ahora televi umukobwa ni guta televi y'abantu 60 uyu munsi bambonyangana televi nawe undi ya televi na uriya ya televi na ni ndabo ni gutwikana iki mu mucaka none se tuvuge ngo wenda ni ikinamico ni filime ni seri ku buryo twavuze ngo yaererekana ya mbere niyaka na gatatu ahore gutyo hari igihe rwose ubisoma ukavuga uti wenda uriya mukobwa mwiza yabonye umugabo wahagera ukareba none wajya kubona ukabona ejo bundi yabonye undi mugabo ukabona ejo nta n'ubukwe yigeze akora ahora televi kuki mushyiraho inkuru zidafatika kwere reka tubabaze sinzi impamvu ngewe buriya wenda niko mubifata kandi abo nkomerekeje bambabariye ariko biriya bintu ntabwo mbona ari byiza kuvuga inkuru utabwiwe ukayihimba ukavuga ibintu okay nka kano kanya kino kigano tumaze kugikora kugeje kubona kuyinditsa n'umuntu aravuze ngo Esther no nibyo avuze kuri ndimba biramukoraho n'ukuri ngo biramukoraho urumva ibyo bintu mu muvandimwe wanje nta nicyo namuvuga nta nicyo rwose natinyuka ngo mpangare ariko none umuntu ibya ntari bunkireho ku ifoto ndetse nana yishakara yibona kuri ku nkuru zose nakoze se ubuya buri foto yanjye yakuraho ayikubita hariya abiya ndimbata ayikubita iyabari abana ndeba bashyize hariya bayikubita none nge muri hagati yabo umuntu wese ate tugiye kuvuga tugiye kumva ibyo Esther avuze urumva bamwe baratangira abantuka hari n'utarayibona ntanasome atangirane na komatere ti wa anuke urumva ibyo bintu sinzi ukuntu mubifata mwebwe niba mubona atari bibi ntabwo ari byiza pe ukabona abantu b'abanyamanyanga araje abeshirwe no kuza avuga amanyanga mwebwe mukayakira ari amanyanga kuki muyemera ku muntu yashyiraho rimwe kabiri gatatu kane kandi rwose ntago ntibibatungure nimujya mubibona se umuntu ubikora nta burenganzira ubumufiteho kuko niyo uje no kumubuzara kubwira ati nani impamvu ubufite yo kumubuza ni mu kwanje aracuruza yego ni nko gusanga umuntu mu nzu ye kumubwira hindura irangi se nazi igicumbi nka kukubwira ngo hano hantu muhinga muhindura wihingamo imyumbati shyiramo ibigori nacyo najya ahinga ariko imwe na rimwe buriya hari igihe azajya ahinga ntasarure kubera ko umuntu agira abafana cyangwa abakunzi bitewe n'uko witwara ariko mwari mwabona umuntu w'umujura ugira abafana benshi ngo avuge ngo ngewe ngo nje kwerekana ukuntu niba kuri social media ngo naribye ngo ejo ndongera ndiba ngo akoko akabona n'umuntu umubwira ati kuraje ubwo umuntu yamubwira ngo kuraje ariko bitewe n'ibikorwa byiza uri kugaragaza rwose nk'uko wabibonye natwe abafana bacu hari igihe badutuka ugatanga ikiganiro ntarebe agahubuka ngiye hari igihe nigeze nuko n'umufana ndakina abantu barambwira nyine bati turamwemera gitariro turamukunda umuntu undi aravuga ngo asye ngo ni nyoko se cyangwa so kura mufana se kiriya gicucura gifanira iki anute gutyo gusa tu nta kindi nakoze undi ndongera ndakina kwa kundi mba nkenga nkasetsa nti nahoze ndi mwiza ubwo urumva ni role nari nandike stade gitariro nari ndi mwiza urumva yari inkuru yavugaga kubigendanye n'ukuntu abantu bakera muri karitsiye bari beza banyandikaho ukuntu naje gukundwa n'umufurere nti furere rwose arankunda aranyandikira nti nari ndi mwiza ndi muri karitsiye nanyuraga abahungu bagahengama ngo tabeshye wigeze uba mwiza hehe ubaze umuntu nyine agahangara agashyira hariya kwa kundi nakubwiye ngo nta kinyura umwanzi kandi ngiye biriya bintu koko nk'uko wabivuze mbona bikorwa n'uwawe n'ushaka kugupinga n'ushaka kumva ko utatera imbere kuko umuntu wenda umuntu ari hanze ari se burasirazuba ari burengerazuba nta kintu umupfa ni wa wundi ukubwira ngo kuraje aragufana ariko nk'umuntu utishimiye iterambere ryawe kavuga ngo akina neza hese urumva ibyo bintu umuntu ntabuneza abantu ntawunezeza abantu bose hari abagukunze baguha kuraje ariko n'utishimiye iterambere ryawe aragutuka na baragutuka tumaze iminsi kuri social media cyane ugomba ngaruka ku mwana w'umukobwa cyane hariho Miss Rwanda warakurikirana gase Miss Rwanda narayikurikiranye ariko igihe gito nko hari igihe wenda nyikurikirana cyane iyo ndi mu rugo kwivuko igicumbi niho ngera naho niyemeye cyane
aho ndi mu icumbi nta televiziyo ngira urumva rero gukurikirana wenda kuri telefone ndabikora nkagira ne ariko mbashaka kureba finale ntago rero nayirebye ya fore sana ubuse mise muheto bungubu nago ndamuzi kuko bamuvuzeho kandi nkamukurikirana gutya kuri social media naramubonye ariko ntago finale ye nayibonye ariko gusa nziko ariwe wabaye miss miss muheto ya miss rwanda nirushanwa wumva gute umukobwa nyampinga w'u rwanda yagakwiye kwitwara gute okay miss rwanda nge mbona nyine nuburiya ni ibintu by'agaciro kumva umwana w'umuntu cyangwa umunyarwanda kazi yaba miss rwanda ubigose buriya ni ibintu niyo mpamvu umuntu ahatanira ibintu akabigeraho hanza ha cyangwa mu gihugu cyacu hari abakobwa beza kandi muri abo beza kugira ngo umuntu afate umwanzuro wo kuvuga ngo ngewe ndagiye kurushanwa cyangwa ngiye guhatana ni byinshi bigenderwaho ugomba kuba uri umunyabwenge warize urumva ntagari gutoragura umuntu ngo ari hariya ngo ntagiye guhatana urumva kubera ko hari ahantu nabonye umwana w'umukobwa witwa Gande nyine wari wavuze ukuntu bamubajije tangazamakuru naryo nyine nibyo nababwiye ngo umuntu yajya abanenga ukambaza ikibazo kigoye cyangwa ukakimbaza mu bundi buryo ariko ushaka kunyicira gahunda ukabona ahubwo akusubije inyuma mwana bamubajije ibigendanye n'iki n'intabire kandi mu by'ukuri nawe nabonye hari benshi bamugoye baramucunaguza bagira bate ariko mu by'ukuri intabire warahiriye urumva uzabaza umwana uriya ikintu umuntu ataza batakizi umwana uramubaza muto ukiga kuvuga ati swariba akajya yikiriza ibintu nyoko sararoga yego ati ya cyane none se waraye mwivu yego wari iki wabwiriwe yego wariye yego uriya mwana intabire ntiyarayize mu byukuri nawe nshobora kukubaza ikizami kikagutsinda mu bigendanye no mu cyaro urumva uriya rero umwana ntago byari kuba ngombwa kwa mugabe nabire warayiriye ubwo se kuko wewe umbabarire wabimubajije ariko kumubaza ngo ntabire yarayiriye nta mubajije neza ngo amubwira namusobanuje ahubwo nyuma nibwo nabonye ari ikindi kiganiro agiye arakora uwakimukoresheje aramusobanurira aramubwira ati bimeze gutya na gutya ni nayo mpamvu yavuze kuko namukurikiranye aravuga ati ubu iyo ngeze hose ndagenda nkareba intabire nyuraho nkavuga ngo intabire nkabimenye ntago ari byiza buriya kumpangara nk'ubu ngenje mu kiganiro ugiye kumbaza wenda icyongereza cya danje urakimbaza uzi narakiza ubundi uje mu kizami nje mu kizami urambaza ibintu bitandeba kubera iki ko hari nibyo urambaza bikansinda akavuga ati yari yigaragaje none arasebye kuko abana b'abantu hari uwishimira ko ukora byiza ari n'uwishimira kuhasebera ariko nawe urebye kuri social media ukitegereza muheto ni mwiza arari kwiye ni mwiza ariko buriya atagira ibikorwa ntabwo ari kuba mwiza yari kuba mwiza se akajyana uburanga gusa bagasanga ni umuntu w'umuswa mu byo azageraho nta nuza babyita iki wenda umushinga mwiza atarawupanze ngo avuge ngo nzageza abanyarwanda kuri iki akaba Miss Rwanda ntabwo byari gukunda ibintu byose ni mu mutwe aje mu busitari urimo ubu ngubu ni iki kintu uba wumva wabwira umuntu winjiye mu busitari atarasanzwe ari umusitari ni uko icyo namubwira ni uko biryoha ni byiza pe ese byarakuryoheye kuba umusitari ni ibintu by'ikirenga ni byiza kabisa hari buriya hari aho byagukura naho byakugeza ariko byanakwicisha nyine warangira ikintu cyose ugomba kukigiramo amakenga nyine urakenga nyine ngo udakenga yishwe n'umututi yego so ni hano wigeze kujya kubera ubusitari bwawe ukabona birakubangamiye kubera ibintu bihaba ukabona bibi biragutunguye bikagera naho bikubangama wenda nimutuvuge mu isoko mu bukwe kujya kubona ibyo byari birimo uhise ubyica nyine ahantu rimwe na rimwe hatubangamira ubangamirwa ni nko mu isoko ukagenda ugiye kwihahira urumva ushobora kugenda nta modoka tugira ngo turagenda nayo ukagenda bakubona nko mu nyanya
uri kugura ku mitandiko induri kakuvugira ejo ati mbese abazitandiko bagura ku mutandiko ukaba wenda kandi urumva ndi umwe wenda mu rugo ndi umwe mu rugo sinagenda ngo ngura gafuka ko mukeri wajya no kugura ikiro cy'umukeri ati se buriya na wahaha ku kiro nk'urugero mugoroba nagiye na moto mvanye nyamugogo inyura mu rugo noneho mbwira umumotari ngo turagendana aravuga ngo ndashyiraho mubazi ndavuga ngo kubishaka kubikoruko aravuga ngo oya ngo ntacyo mubazi iyo ifite ikibazo sinzi ko yanyisobanuriyeho atura mu mafaranga ayo mubwiye arambwira ndamubwira ngo nta ngo oya ni menshi ngo nkawe nk'umusitari ndabwira kuba ndi umusitari bivuze ko ndajugunya amafaranga mu nzira mfite amafaranga ndi bukujugunyire ngo muhaze ndumva utanahazwa n'ibipfuye kuboneka ayo nkuhaye nayo nagenderagaho noneho urifuza menshi nkuzanye ubusitari ubusitari se uhuriye he n'icyo wari ugiye gukora nyine naho hose tugenda tubangamirwa hari ubwo ugera ukabona umuntu aragucumuje hari naho ugera ariko noneho bikaba gashya kuri wowe tuvuge njobora kujya kwaka serivisi tukagenda rwose turi benshi ariko ukajya kubona ukabona barakubwiye bati tambuke ste tambuka ukorere vubutari urumva hari ahantu baduha keya rwose baduha keya ukumva biragushimishije kimwe naho wakwisanga ukabona wakiriwe vuba cyangwa se uhakuwe vuba ibintu nk'ibyo ubwo twari tukiri kuri Miss Rwanda kiri kubwira kuri muheto nashaka kukubaza niba izindi audition izo wakurikiye aba Miss wabonye ukabona n'uyu munsi uracyabakurikira bitewe wenda n'imishinga n'ukuntu bareroka buryo bavuga se ibyo bakora haraba hari nuko ubwo nyine uranjyana umutwe wanjye umaje gusaza kubera ko urabona imyaka mfite ni myinshi kabisa ariko noneho hari Miss Rwanda umwe wari ushinzwe abana nuwo muri 2010 ko twarakoranye kigiye ndibuka ko muri ibi bigendanye n'inuzana ngiye ni kugenda mbakwibutsa urambwira niba ariwe hari Mutesi Jolly uwa 2019 yarinde Megan ni mwiza Megan mwiza Megan 2018 mbere ya Megan se ni uri ku 2018 uramwibuka hari Lilian ni Lilian iradukunda Lilian kuko twarakoranye icyo gihe muri gahunda ya twari dufite ibiraka by'urunana kuri matere ari we muntu wari ushinzwe abana ni nawe muri ibi bigendanye n'imyororokere ubuzima bw'imyororokere ndumva twari dufite icyo kiraka cy'ubuzima bw'imyororokere tubwira abana uko bagomba kuba bakwitwara mu gihe cyabo ibintu nk'ibyo ariko nawe yakoze ibikorwa byiza naho uwo muravuze Liliane Liliane okay reka mureke kuko nawe yakoze neza reka ndekera aya ni byiza reka oya mwinjana kuri kuko kubanza kareba hirya gahuza ikintu gikomeye cyane ndamwibutse Liliane kuri tere ntago byahuraga yarabakererezaga oya ntago yadukereje ariko Liliane ndumva mu ubuse ubufite role model wo muri theater wenda no muri filime ureberaho cyane ntago byawe ubu role model wawe ninde egoko yewe mana yanjye Simba bwire ngo nindera murashase ko mvuga oya yego mu bakinnyi aba ati na nyiragitariro nafite umuntu ajya yigiraho wenda rero moto we nini ni biroroshye sho barahara abakinnyi reka wibivuga ibivuga yewe wagiye kubivuga nge buriya ni Asia urebera kuri Asia ndamukunda cyane namye mukunda muri filime nyarwanda naramukunda gahandi namurebaga nkarira nkarira cyane nkarira n'uburacyamureba sukarira cyangwa aho mwahuriye byagiye bigaba nyine bya nariyakiye ariko numwe mu bakobwa beza ndetse noneho bari kwiyubaka nabo nyageze ahantu kure cyane cyo bundi nakurikiranye ibiganiro bye yagize yahawe igikombe niba ari igikombe nuva aricyo ya cya YouTube channel yego ariko mu by'ukuri ni umwana mwiza mushobora kubana mu bihe bibi n'ibyiza akagufasha wa wundi kwa ushobora kubana n'abantu umuntu akakwigiraho
ndi wundi ariko yagufasha mu kibazo kandi ntagari wawo ndi w'umwirasi utumva umuntu ntago mvuze ko nubumbiye ngo mvugume ariko hafi ya bose mfite abo numva navuga ngo courage byaragufashije rero mu mwarahuye ni umwana mwiza uko namubonaga uko urukundo yigerekana impuwagira muri filme no mu buzima busanzwe arazigira rwose ni umwana mwiza ku ruhande rwanjye birumvikana kariyeri bari nini uracyafite inzozi nyinshi byo kugeraho ni byinshi ubu sufite nka vision imeze gute nyine vision mfite nyine nubwo mbabazwa nuko imyaka igenda incika cyangwa igenda insanga ariko mu byukuri numva ngomba kugera aho nteganya kugera ntagarukiye aha ntagomba gucika intege kuko numva ku mbaraga mfite rwose nkunda akazi nkunda umurimo kuko na umurimo ni nakazi numva naho nagira imyaka 80 ubu se ugize nkinga wabonye mfite 52 oya imyaka yo gukorora cyayi urumva rero igihe cyose numva rwose nasazira mu murimo wanjye kuko ngukunda mukanya warumbwiye uti mperuka ati najyaga ndeba si amarira ubuzeruka nko kurira ryanye n'impamvu yakurijije icyo kibazo ntago nagiye nakikubaje mperuka ibuka neza nico gihe hari habaye iki nararize muri iki cyumweru cyashize nararije zaye twapfushije mu familie apfa nyine kubera yarwaye indwara araremba bituma yiheba cyane dusanga yiyahuye adutunguye nararize rero nta ni minsi 5 irashira narijijwe n'umufamilie wanjye wapfuye nyine azize urupfu rutunguranye akanya n'icyo cyakubayeho mu buzima kucyakira cyo kikunanira kugeza na cyagize cyakubayeho kibi nubwo kujya wicara ukumva kucyakira wenda tuvuge kimaze ukwezi kimaze imyaka 5 kibaze imyaka 20 ariko kugira ngo wiyakire cyakire ko cyakubayeho mu buzima ukumva biracyakugoye okay ikintu njya mvuga hanini cyananiye kwiyakira n'ukuntu mama yapfuye ndabizirikana hari ukuntu umuntu apfa ukajya umwibukira ku ifoto ariko kijya kimbabaza kikagaruka muri mu bwonko bwanjye n'ukuntu mama yapfuye agapfa nta foto ye mfite kandi wenda nari mfite ubwo bushobozi bwo kuba nanamufotora nkayikoresha nkajya nyibuka icyo kintu kimporaho ntabwo kijya kinsibamo kandi cyaneye intimba mu mutima yego murakoze agira abuzukuru asa nabo nta mwana usa na mama wanjye cyane dusa na papa ariko mu byukuri afite abuzukuru be mureberaho ubwo nabisengeneza abanjye ikiza ikibi burya kijyana n'ikiza umuntu akubwira ati ikiza mfite mu buzima ni iki ngicyo ariko icyambayeho kibi nacyo ni iki ikintu kiza rero cyanshimishije n'ukuntu n'inzozi umwana wawe akubwira kuzageraho akayigeraho mfite inzozi z'umwana w'umuhungu ajya ambwira ngo nzaba iki akigeraho hahandi nanjye iyo mbireba mba numva ari iby'agaciro gakomeye cyane bazishyizeho cyane ibyo bintu bijya bimpa agaciro nkabyibuka mu buzima nk'ishima umuntu wakubabaje mu buzima n'ubu ukibuka neza umuntu wambabaje ntazibagirwa ikibazo nuko ari umuturage cyane n'iki kiganiro atazakibona hari ukuntu ntarubaka inzu nahoraga nimuka mva mu nzu njya muri iyi n'ubushobozi buke nari mfite kandi mfite guhatanira abana banjye ngo bazagere ku cyo bagomba kuba cyo ahandi batazasaba umunyu batazasabiriza uko nimukaga mu nzu umuntu arantuka sana arambwira ati ariko se kwamaza mu banye menshi buriya mu by'ukuri azageza he icyo kintu cyarambabaje ariko nyibagizwa nuko ubu ngubu ndi mu nzu yanjye nziza niyubakiye nareba agahengereza akagomba kureba ko dukingura abaye yaguteye ishyari ryiza yaneye ishyari ryiza ariko yaransuzwe arantuka kandi nari mfite urugamba rukomeye kurera umuryango w'abana bagera kuri 4 nta kintu ufite waheraho nta nifatizo nta n'iki ibyo bintu nkabibamo njyenyine kandi nkabyitwaramo neza ariko yarankomerekeje nibyo umuntu wagufashije cyane muri sinema nyarwanda kuva wayinjiramo ku munsi wa mbere umuntu wamfashije nshimira cyane ni umuntu bita Gracie niyitegeka
Papa Sav. Papa Sav. Se uri koko. Boss. Ese mwahu. Ubwo mbashaka gusobanurira bari abantu bose ngo umva ayo mazina. Boss. Boss wa. Yaramfashije na nubu Imani muhumugisha. Nahuye gute? Kwahuriye mu kazi. Eh twahuriye mu makina mico atandukanye duhurira mu mafilme atandukanye. Ndamushimiye ko yampaye impugu impanuro nziza mu bikorwa yamfashije mu kwiyubaka yamfashije ndamushimiye mwagiye mumbaza umuntu umwe ariko mfite benshi nashimira ariko mumbajije umwe okay tugane ku musozo tugane ku musozo rwose byaba ari byiza cyane kuko turaganiriye cyane so naho wageze ukumva ubustari urabuhaze cyangwa burakubangame uko ikibazo cy'umuntu utari umustar ntago kiba big kimenyekana cyane ariko nk'ubu ngubu hano twicaye igihe ukamera nk'ikirahure hare iyo yaba ari nkuru ariko nkundi mu gihe nkundi umuntu akimenye baravuga sorry nakonde nyine aha ushatse kumbwira ngo hano nabangamiwe n'ubustar n'ubu ngubu wenda ujya wicara ukavuga ati sha ubustar ariko buraba nk'urugero reka nk'urugero bworoshye nk'ukuri ndimbati ntagariwe umuntu wenyine wateye inda umwana uri munsi y'imyaka 17 ariko rero buryo byazamutse nyine igihugu cyose kiratitira biramenyekana nyine ibyo ngibyo ndimo kuvuga ikintu sibikose softe mugo kundera kujya kwinywera muri twatubari dusanzwe ariko singeye kuri boutique okay nyine kubigendanye ibyo mwana kimbajije rugo mukinsubijemo mubangamirwa nibihe bintu nkubu wa mugani nco muri karitsiye nta mahotera haba uje kwinywera gacupa kuri ye ariko noneho bibaye ngombwa reka turebe mu cyaro nta waguseka kuko bazi ko ari mu cyaro yego ariko inaha mu mugi ushobora gusangwa ku njya mburu ko mbivuga bitewe nuko ngo babyita bare ngo bayita twebwe tubyita dukabari ukaba uri mu cyaro wenda icyo mugi wa Kigali umuntu yagusanga ahantu uri kunywa gacupa bikabinduru bazi ko buri gihe cyose se ubahora mu hotel utega ngo giye kunywera mu mahotel ese wa muntu gutuburiye byarangiye gute waramufashe waramubuze naramubuze n'umutindi nyine yarabuze ariko agutayisha yampaye umuntu usamusanga nibyinshi imana yangaruje nibyinshi imana yakugaruje so reka mfate umwanya nkushimire ariko mbere yo kugushimira gira icyo ubwira abantu badukurikira abantu badukurikira ndabashimiye ndabakunda nkuko namwe mudukunda dutegereje dukeneye impanuro zanyu dukeneye kunengwa kuri twe mujye mudusobanuriraho umuntu akosheje ikosore ariko kandi dukeneye nuko mwaduha kuraje turabakunda rwose tubifurije umwaka mujya muhiri kandi mbone wo gushimira abafana banjye abankunda nanjye buranda bakunda ikindi cya kabiri ndashimira abakunzi banjye bagiye bamfasha muri ubwo buryo bwose nagiye mura nabwo ndashimira abagenzi banjye bamfashije gugugu bampaye kuraje cyangwa bampaye ubufasha bwo gukomeza mu kazi kanjye nagitangira biba bigoranye ariko nagize abantu benshi bambaye hafi bampa kuraje bansobanurira icyo ntari nsobanuki we gose ndabashimira kuba ngeze hanibo okay ni benshi kandi barigizi bose nshimiye ababosi banje ikizere bangirira nshimiye terambere bangejeje bose rwose imana ibahumugisha uze kudusuhuriza timu ya Papa Sava timu ya Seburi Koko ugati turabasuhuza cyane ndayisuhuza ejo tuzaba turi kumwe yego murakoze namwe murakoze yego Mirongo ine n'umunani